Nyagarutoki. Iyo dutenze dufite Rero data, ngira ngo uravuze utabaziritse nibaziture maze batunywere. Abantu bashaka agashera, data afite abahinzi barahinze amasaka, turasarura, turashigisha, turashesha, maze natwo turagafite. Abaza kwifuza amata atera umutima gutera utuje, aha ni Nyagatare, nayo turayabaha mu tunywere. Abaza gushaka ubuki bw'umwimerere, data nabwo arabufite. Abaza gushaka agatobe nako ngako ntabwo katubwe n'abaturutoki nirwo ni n'urutoki nibwo mu gitaramo gishize. N'abashaka amazi abaha meza bakoma ikiziba nire n'akandi murayabona. Data rero nahoze ngira nti ntabwo ndi buhangare kubibwira ntaramenye ikigenzi uyu musaza. Ndagira ngo uze kongera umusubize mu rubuga rugari. Yaje yikwije, ntiyaje nk'uko ubushize yaje, maze nanjye ntere agatebe hariya nze kureba ingingo agiye kuvuga nyishyire imbere y'izindi twari muri iki gitaramo, tubanze tuyijanjagure, tuyikubite mu cyico, nitugicutsa tugakomeza icyacu tumuherekeje. Mujye mbere data, nditeguye ingingo ari buvuguze kunyemera tuyibanze imbere. Banyura bagezaho ubutumwa babitanze kure iwacu. Ntabwo ndamenya ubusobanuro bw'iki kibindi. Iki kibindi ni ukugira ngo twumve uko mwenga. Birahagije. Uko twenga, maze mutwemerere kandi tubagezeho ubutumwa twatumwe n'umusaza mutuje. Murakoze. Ikibindi kivuye ku nshuti yacu. Nyakayanza. Nyakayanza. Umuryango mugari mwakibonye, ese dukureho urukoma? Mfite umusore hano mwatoje neza, nawe rwose ni umuhanga cyane. Ni umwana wo mu rugo. Akomeje kumwitegereza. Kandi nakubwiye ko Imana yagiriye ubuntu uwitwa Ntawumpagaze. Ntabwo gupfusha ubusa. Amenyereye kuzipfundura, ko ntabwo ari kubyigira hano. Ni umwana wo mu rugo. Umushokere ni umutware. Urakoze cyane. Ayo mubahaye nayo ntiyakangura umwana w'imyaka 2, muyongere. Nuko maze data wagize neza uramwemerera, kandi wari umubwiye uti abaturanyi bacu b'Abarundi bo baravuga ngo ijambo bararyicarira, ariko we ntabwo ari we ubaryicariye. Wavuze uti aha ni kwa Ntaho mpagaze n'umuryango wacu ugira abo bantu n'uwabo. Nuko ntugire ikibazo, data yakwemerera ati iryo jambo ryatumye ubira icyuya nk'uko yabivugaga, nushaka uca akabugi aguteze yombi, nanjye ndi hariya. Iyo ngingo turagufasha tuze kuyibanza mu cyico, tuyikubite tuyiherere iruhande, tuze kuyinonosora byinshi bya mbere. Nuko nuko.